ari we na boss wawe ni ruhembo eh atwaretse tukiyunga ko na cyagiye banza tubise mu bashije bero boss memba ni boss memba uyu gushogoyensanya rero umva nasoro ufite sivyo se mbavuga umva nkubwire rero nubundi ntago iyo turahanje nawe ngo nibwo twa tumeze neza niko uvuze tuba tumeze neza ariko ntago urugo rurwababi rugomba kugira n'abarugendamo umvishe abo barugendamo rero ujye ubakira neza urugo ni urugendwa urumva ariko ntago rugendwa n'abazu ntago rugendamo n'abajura n'ibisamba aba patro ukintu kijyanye no kwakira abantu nabyo ndabimbiye kuzambaki uzu komanga gatowe mwica zangamwe tushaka iki bitegeje patro mumba mwakiri banza umve mbere yuko mwica banza niga matwi mbere yuko mwica mbere yuko mwica uyu nguyu niwe wa mbere ugomba kwica utamubajije izina utagize ariko ndi wese hakagira anga utaramubaza sibyo ntakarenge rwa rugo sibyo yego wabyumvise banza nira amazi gira ngo ndumva mubonye ndi mushitsi hari banza nzanira amazi nacyo patro kanze nyingurira uwo muntu banga ntago umvara ako muntu uri mura komanga mai bite mukunzi ngiza nyundo meze neza ameze neza ariko nyina ntago ari cyane amakuru cyose kunzinduke ku kazi baranyirukanye arakwirukanye baguhoraga iki se kanje nyina yenje kugira ngo tuganire kuri bya bintu by'akazi wari wambwiye uribuka ko ubushize arambwiye ngo nyine murashaka yuko mara akazi twakorana uretse gato tuyarahirye mva nyine ntambwiye kugira ngo wagera ngufashe nyine uribuka ko ubushize wari wambwiye ngo hari akazi ushaka ko twakorana ni mpamvu nanjye kukureba ngo byibuze ndekwa wamfasha hanyuma se ko nabikubwiye nkabona uri kwigira sicyori ntago ushaka kubyumva oke reka nkwereke wowe hano ntago mwize sibyo wowe niba ushaka kwinjira mu kazi neza subira mu rugo mu kanya ndaza kuguhamagara nkubwira ahantu duhurira no dupanga iby'akazi neza ariko bisaba kwitanga ni ukuri kw'Imana nditeguye icyo wansaba cyose njye nagikora uri tayari ndi tayari mba nkuroga n'amayeri menshi umva kuva ku iyeri rya mbere kugera kuri igihumbi nibyo ntazi yose ndayafite oke sawa none ubwo turavugana mu kanya sibyo sawa ta ko rusa gusa harya buze rusa uje afite umuntu ntawe yatu ari wowe isi zakuba Umuhanda ko wambaye ubusa none turarya dute handi wa komisiyoneri se none bimukiye yawo Kigali uyu munsi none ndabona abantu yahinduye isura ndakurahiye umuhanda wambaye ubusa pe ariko nawe bigira sha ndayabona yo kurya ko bwakire siko bwirirwa ah
aba negerejeho gato yara apa akon Nyundo mezete Pascal ampai mezenez konde basizo rya gukubitiye hano ushaka akagasima ubu ngubwo bifashe cyabyihorere wa mugabo kumva bajya bavuga ngo libarwa riraye ariko umuntu iravugwa no waryiriweho cyagenze bite se kandi bu simubeshye we wabimenye beba ya masawuzi sasita iri sasita ariko bazi ko ngena giza hano samaya n'igice sama n'iki ngabahirwe nagize ari umukire nari nararanye urumva nagiye kumwereka inzu yanayishimye urumve ko ngiye mvuye no mu rugo ahubwo reka gye wabibereye mu rugo ah nibereye mu rugo da ko nacyo bivuga ngo umeze neza ku mufuka icyayi ndakinywa yayi urakinywa asave mu rugo ntacyo nkaye nawe umva sha ngiye ndakubwira ngo samwe n'igice nagize angahanze ko ndibona amakiri urabizi ko abakira tubona ku wambe ariko sha umve ko saa sita zigeze nta telefone nigeze nakira Hano wigeza cyano kwiseta ngamaze ngo bimeze bi. Ako ruha afite gahunda. Amari nkari. None se giye narenze ko ndi buzinduke nkaza nkimeza neza urabona ko ari kuwa mbere abakiriya dukunda kubabona ariko uyu munsi. Ni hahandi umutinda aba yaryanitse. Ariko nari nkiye wenda ushobora kujya kubona kabona mukanya muri haje umukiriya. Nawe ugahita ubona kandi. Umva sha Pascal, aka mbanze nje kurya ahubwo wowe. Ari ibintu uri kubimo nago bizi wowe. Iki? Nyunda winsetse. Ugiye kurya se urabizi neza kusanga byahi. Kandi mfite umukozi siyangirwa umukozi yitwa Ruzinduko Ruzinduko nyine bana yangi uriya rwose azana gusaza Ruzinduko duhuriye mu isantere ajya guhaha none aho tuvugana uravugisha kuri umusore ndi gukubeshya kugira ngo twigutume twicarana hangaha wayo urimo rikenera urimo rikenera nyamara ibyo ni kukubwira ndi serie gususira kuza uri kurira oya ntago ndira ndizwe n'iki se ahubwo twabona nsanze bitarashya Stova wirukanga cyane. Ibaze ko naguhamagariye mu iduka ni wansubiza. Ntabwo nakumvise pe. Sha nyine nakubonye mara muri boutique nifuza kukuvugisha navuga ati rero nta mpamvu itatuma ngo uhagarika. Ehe, ndaga kumvugisha si cyo bwongoko. Sha nyine nabikaze kuko nakurebye mbona turangana ndavuga ati ko biri kose nkuvugishije nta kibazo cyaba kirimo. Sha nyine narondogoye wende uri no kwihuta. Ashaka ko tubinje tinyine naye nkubonye mara hano mba nakuvugisha. Koko nyagatanye inshuti bwoko cyo bwongoko. Sha nyine So, ntabwo twaba inshuti basi inshuti bwoko ki nyine ntabwo inshuti bundi navuga gato kuvuga ngo wenda wumva ino karitsiye mushyashya kandi ko bikose ntabwo ugomba kuba utuye hano hafi ndashaka ko twakibera inshuti mu busanzwe tukazaza tuvugana no gutama nimero uyu munsi ariko icya mbere ni ubushuti kina ntanaguherekeza n'aka kanya n'isi ko nta kintu ndi gukora tutambuka n'ese ok ntaribe niba bitakugoye bigagiye nawe ndimo hano hafi nyundo nagorwa ako ubisize ambere ikigeragezo n'uyu mwana w'umukozi ambere ikigeragezo ko ako mana kuki wandemye gutya ko mureke ariko mureke naze arabona ko ndi nyundo koko cya kigorye kirambona kirambona okay Hano bwo nakinjira mu nzu none areka mutegereze. Nise ubundi wewe ntabwo twanaganiye bese nakubaza byinshi. Ubundi wanyu ni hehe? Iwacu ndi mu majyepfano bitinyamagabo urahazi. Na uro mu ntara nkanjye sha nukuvuga ngo natwe iwacu iyo ngiyo hepfo imwe mu majyaruguru tu. Hano bita muri za karere bita za gicumbi urahazi. Gicumbi sha natwe turabi gicumbi gusa nyine twaganiriye bihagije urumva. Bose dore najyanye ibyo guteka Hawe mu bijyane umitanze kukureba abantu. Sha na urakaryarya ubari bunyice none uzi ndamuye igihe kibo. Yego tenye ni bitunga hakiri kare so garubwo ari bibishwe no.
Aya ko nyine boss ni umuntu wanje ko nawo ubu ndabiza bari kubungera mu manda urumva nke yinge kugenda bikwa kwanye ngo tuzatuvugana sibyo Kimari Kaka nimero kwa niga chama cyane Eh sawa harya wambiye kwitwa nda Adine Eh sawa ine gye umuntu mwiza Eh sawa Nakuze ko mbona ikiri hano nta n'umwe. Sasa boss nta n'umwe igeze yamba. Eh. Boss yaje none harankyura uyu munsi ndakurahiye. Kuzisa ku muntu akinze se. Sa tuvuye ko nsigaye byihuze nsiga nakuye amarido simbime. Cyabaye ikibazo giteye ubwoba. Nakuye boss. Unao hali. Kandi akaba yatashye kuko imyenda nayifuze mu gitondo none nawo hari yaje arakingura ahubwo arambura none haranyura umubeshyikira kamanze nteka ariko sha atawe munsi ubu ntabwo nakana ko kugira shaka umuyobozi munsi we atawe munsi So ararye ndikaburara kabisa. Ndakubonye sha. Umbonye. Ugomba kukubona. Pascal, Pascal. Bimeze bite? Ah, amakuru y'iminsi wa? Ni sawa kabisa. Manuka yepo gato ya mutiya kandi. Ubwo cyagiye ntago twongeye guhura sha. Umva nkubwire wa mugabo. Mu Rwanda hari amata. Haramata nongere ngo amata. Nese ko numva uri kuvugishwa ahubwo bya kugendekeye bite nkabo mbona wataye n'umutwe. Ibyo ni ibisanzwe kuba haramata yuko. Ndimo ndakubwira inyana dufite mu Rwanda. Ibyo ni ibisanzwe. Inka zirakamwa, u Rwanda ruratingamaye, amahoro arahari, n'ise amata yabura gute. Mu Rwanda hari abakobwa wa mugabo. Ariko nkama mbese nibyo byari byagutesheje umutwe nange nkabibona rata. Umva, muye n'ikigusha hano iki. Koko Ahahe. Ya menteza wenda wurije kuva kwishyiga rero. Nyaguye neza. Gira vuba. Ahubwo se biteguye kuyumva. Nsubona kwikana gye kunyunda naye nuka zanyo neza bana. Umva ndakubwiza ukuri. Hari yahije amakubitaniye n'ikintu bita umwana. Beko umukobwa mbega umukobwa. Umva arye nge. Ngomba kumubona. Abantu uvuye mu busire bateri ibyo tubyihorere. Ahubwo mama makuru cy'igihushye ngo riruzinduko. Yewe urakoze kuvuga ko ari igihushye. Cyagiye nkusiga kwiseta. Uzi ibintu byabaye. Usibye no kuvuga ngo yahishije naragiye nsanga ntawe uhari. Umva. Narabikubwiye ariko. Umva nkubwiye. Mfite umukozi w'ikigoryi, mfite umukozi w'ikigoryi. Naragiye ndamutegereza, ndamubura. Umva nkubwiye. Ngiye twahuye rwose mbare kugenda yibaransa muza yonya yibaranda. Ibitutsi yano turamutse shaurete ko ntabikubwiye. Ubyumvishe wafata wakwifata ku gahanda. Yaragututse. Ubushize n'uko amugujije kunuka. Ibyo yankore urya munsi uretse ko rwose niyo gikubwiye. Ntabwo bibako. Urasa umukozi nimba batoraguye ahubwo ariko ngiye twagiye. Ariko reka nkwereke. Ruzinduko. Ruzinduko. Hano boss. Vaya hano. Ndakumva boss. Bare Ruzinduko. Yego. Mwagira mbi turi muri twara nabi. Uri kwitwara nabi ku buryo urimo urancaka. Ako boss nyine biri abintu byabayeho. Byabaye rimwe ariko navuze ko nazabyongera n'ukuri. Urabizi neza ko utazongera? Ntabwo nzongera. None uri akomba ni hanye nazindutse kare kugira ngo ibintu byose bibe bimeze neza. Ubundi koze ibyombo ndahita ngupigira imyaka mu kanya urye imyenda nafuze nta kibazo kindi kirimo kabisa. Eh, okay, so. Ibyo reka tubyihorere. Nutongera nange nzabibona. Sibyo? Gusa niwumva. Eh. Nuko ngo icyo nshaka noneho. Ashaka uyu munsi teke kare. Ndumva mbyutse mu nda hameze ukuntu kandi urabizi ko najya njya ibiryo bya mu gitondo nshobora gutaha saa sita zuzuye, sibyo? Teke kare?
uteke kare sasita bibe byahi nongere mbisubiremo uteke ibiryo biryoshye umva ibyo ibiryo biryoshye byo si ibitoki kunde ndabigukorera neza ndashyamo ka gatoki ubusose hariya cyo bana bumeze gutyo sibagirwa ubunyobwa sibyo wivunika ibyo ni ibintu byanjye patron okay sawa izere ko tari gukora amafuti nka yari nago nayo ko sawa sore ko nisi bari ku patron sawa kazi keza nifite gahunda uyu munsi none ngo tasikarika ariko nayo busa nange ndagenda n'ubundi muri buze sasika Kau ni, saya jaga betul betul ini. Jika kau nak jadi umum pun.